Nkwifurije kugira ibihe byiza cyane, ngushimire cyane yuko ukurikira video zo kuri iyi channel, ngushimire cyane ko wamaze gukanda subscribe. Ni ibintu bikomeye cyane kuko uba warampaye umusanzu ukomeye wo gutuma channel yanjye yimuka iva ku rwego rumwe ijya ku rundi, ariko nawe ugasoma video yasohotse iravuga kuki, noneho wabona ari ibintu bigushishikaje ukabona kuza kureba, aho kugira ngo uze kureba usanga ari ibintu bitagushishikaje ukagomba kujya gukandaza ani like kadore ko waje kureba video bitagushishikaje. Ndagushimiye cyane rero wewe wakanze subscribe, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi tugiye kugaruka kuki ku kintu gikomeye cyane cyane ku babyeyi, ku miryango mugifite abana batoya. Usanga rero mu muco wacu ubundi abana dukunda kubararana mu buriri, ndavuga ngo mu muco wacu, kuko hari aho usanga aho umwana akorerwa berison, ka gatanda agomba kuraramo kandi koko bakakamurazamo. Ariko twebwe akenshi hano mu Rwanda usanga niyo umwana afite ya berison ayirirwamo ku manywa kugira ngo abantu abashyitsi baze bamusure, ariko byagira nijoro umwana akaza mu buriri bw'ababyeyi. Kandi ni na byiza cyane, ni na byiza cyane kubera yuko bituma wa mwana akomeza nyine kugira wa murunga w'urukundo umufatanya n'ababyeyi be. Ni ibintu byiza cyane rero, ntabwo ari ibintu bibi kurana n'umwana mu buriri bw'ababyeyi. Ariko igihe kiragera ugasanga wa mwana uko arushaho kumenya ubwenge, noneho ni nawe ni nako na ubwe akunda kurara muri bwa buriri bw'ababyeyi. Umwana akagira umwaka n'igice, noneho muri cya gihe yatangiye kumenya kuvuga aganiriza ababyeyi be, akaba arimo arabakunda cyane kurushaho, arabaha agaciro kabo, akamenyera noneho kugumana nabo mu buriri. Ikibazo ni uzareka kurarana n'umwana wawe cyangwa se uzamukura mu buriri bwawe ryari? Ese uzamukuramo agize imyaka ingahe? Hari ababyeyi bakomeza bakonsa abana babo ugasanga agejeje mu myaka 3, 4, 5 akimwonsa, ntabwo ari benshi ariko babaho. Hakaba n'abandi nyine batinda kumukurikiza kubera ko wagiye wafashe imiti yo kuboneza urubyaro cyangwa se byaranakoze gutyo gusa. Iyo umwana utaramukurikiza, kuko akenshi kumukurikiza nibyo bituma umwana ava mu buriri bw'ababyeyi, iyo utaramukurikiza cyangwa se udafite gahunda yo kumukurikiza ari we bucura, uba uteganya ko azava mu buriri bw'ababyeyi ryari? Ese yagumamo kugeza igihe icyo ari cyo cyose? Nshuti yanjye, reka nkubwire ngo hari ikibazo gikomeye cyane cyane ushobora kuba udatekerezaho cyo gukomeza kurarana n'umwana mu buriri bw'ababyeyi, cyane cyane amaze kugeza mu myaka 2. Burya umwana w'imyaka 2 aba ari umwana uzi ubwenge cyane, umwana uzi ubwenge cyane, ushobora gukorera ikintu runaka akagenda akakurega, cyangwa se rimwe na rimwe akanirengagiza akashika kukwereka ko ibintu atabibonye kandi yabibonye. Hari ikintu kimeze nk'aho cy'igitangaza kiyoberana ukuntu gikoze. Umwana uri mu buriri bw'ababyeyi, ababyeyi bagatangira gutera akabariro, bagatangira gukora imibonano mpuzabitsina, umwana ntabwo azigera abereka yuko arimo kubabona. Umwana arisinziriza byanya byo, mukavuga muti umwana yasinziriye. Hari ababyeyi bazabikubwira bakakubwira ngo twebwe ntabwo tujye tubikora, ariko umva ngo tutangira kubikora yasinziriye. Ese mubwirwa n'iki ko yasinziriye? Mushobora kuba koko muzi ko yasinziriye, ariko mushobora gutangira kubikora agakanguka. Ese mubwirwa n'iki ko yakangutse? Mu gihe akangutse agakomeza agakora nk'aho asinziriye, mubwirwa n'iki ko yakangutse? Dore icyo nshaka kuvuga ni iki, ni uko hari igihe ababyeyi bica abana babo mu mutwe, bakoreraho imibonano mpuzabitsina. Uzibaze nawe ubwawe uri mukuru, iyo ugiye nko muri hoteli ahantu runaka, hanyuma ugasanga uraye hafi y'icyumba kirimo abantu babiri couple, kandi iyo icyayigenzaga muri iyo hoteli ari ukuza kwikorera ibyabo nyine, ibintu byabo bakabikora, wagira ibyago bakabikora mu buryo ubyumva, uzumva ukuntu bikwica. Ni ibintu byica pe. Reba rero wa mwana, sinzi uriya mwana wikorera ko bataranabisobanukirwa cyane, ntabwo ashobora gukora ku buryo mwumva yuko arimo kumva, kuko ahita agira amatsiko agashaka gukomeza kwisinziriza, agakomeza kumva iyo sene murimo, agakomeza akabyumva. Ariko still nubwo we kuri we bishobora kuba bitamwica mu mutwe nk'uko umuntu mukuru wumva abandi bimwica, ariko we nanone afite ukuntu bimwica mu bwonko, biramwica mu bwonko, kuko atangiye kwasista ku gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Bivuga ngo ni nk'aho atangiye kureba pornografi akiri muto ya gutyo, bisobanura ngo azakenera gushaka kujya kubikoresha abandi bana bo mu kigero cye bangana, cyangwa se na wa muntu mukuru wagerageza kumukoresha imibonano, byamworohera cyane kubera ko yamaze kujya sista, yamaze kubona ibyo ari byo. Uzasanga ari bene wa mwana urimo ashaka gusa n'aho abikoresha na ba bakozi yirirwana nabo, kandi ari we ubitangije. Kubera iki?
kubera ko nyine abyumva buri joro ba papa papa na mama babikora. Ni ikintu rero kitari cyiza cyane, bisobanura ngo ubundi umwana ku myaka nibura umwaka n'igice atarengeje imyaka ibiri yakagombye kwimuka akava mu buriri bw'ababyeyi, niba muri ababyeyi bakiri active mu gihe ukeneye gutera akabariro kandi inshuro nyinshi zishoboka, ni byiza yuko umwana mama mutari kumwe. Ntimuzigire na rimwe mukora ikosa ryo kwibeshya muvuga ngo umwana arasinziriye. Umwana muri kiriya gikorwa ntabwo ashobora kukwereka ko areba, ntabwo ashobora kukwereka yuko arimo kukumva, ntabwo ashobora kukwereka ko yakangutse, ariko ushobora kugira ibyago ukajya kumva rimwe abiganirije abandi bantu. Ikibazo ntabwo ari uko abivuze mu bandi bantu, nubwo wowe ariko bihita bikwambarasa cyangwa se biguteza ikimwaro, ariko ikibazo ni effect bimugeraho mu mutwe we, ni uburyo bimwica mu mutwe, ni uburyo bimwanduza ubwonko. Ya ndagushimiye cyane rero, nifuza gukomeza kugira ibihe byiza, nkubwira ngo gusangiza iyi video umugore ugifite umwana ukiri mutoya, kugira ngo making sure ko atakirana n'umwana we mu buriri cyangwa se amenye ingaruka mbi yaba arimo yexpose ku mwana we mu gihe yibwiraga ngo arimo kumuha care, ngo ari kumurarana mu buriri, amenye izo ngaruka zose zishobora kumubaho, byaba byiza kurushaho. Urakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha.